Bajya bambwira ngo ni kinini, ngo nagwamo. Kinini se gitwaye iki? Bangurishamo ingazi, ingazi urayizi, imvugo zo mu cyaro ni urwego n'igitwaro. Wenda nzaguha icyo wifuza cyose, ujye uza kundeba mu rugo, sibyo? Nzanakugura n'akandi gashaka. Kumpaye iki gisimati. Nzayikugurira, kereka icyo udashaka, nzayikugurira. Umazeho utumatiti. Igiki se cyo cyose? Ubu ka kantu kareshya kuriya kahise kabyina. Wowe reka nkubwire, wowe nimugoroba uza kundeba. Gutuma gica ipantaro. Ariko nawe nuko abona. Mama yarambujije, ariko Yakubujije ubundi iki se? Kugeza hehe kuvugana n'ibigoye binduta? Ese kuba nkuruta uje ukagira hari icyo bitwaye? Uragira wigenge. Nagwamo. Wapi, ndaguha icyo wifuza cyose, wowe ushaka iki nyine? Mbwira, wowe urifuza iki mu buzima bwawe? N'ishuri narikwishyurira nta Oya. kibazo. Ntacyo uri nkeneye, ziriya nkoni. Ese wenda gufata? Wapi. Wapi si iki? Ushaka kunjyana mu buyo. Ubuyobe buriya ntabwo ari ubu, buriya ni ukwinera. Urwaye dasi. Buriya wowe uje uri kumva, ujye uza kundeba, naguha ikintu cyose wifuza mu buzima. Nta sida urwaye? Reka reka, uzaze tujye kwipimisha. Kora. Mabuja, umeze ute? Wamvugisha se? Ziba aho ngaho, nk'iki ni icyahe? Mbogo. Kimeze nk'urutambara ku Ntabwo kivugana natwe mwe. Ego mani. Bantu ubwo Uyu we ni imbere uwa? y'abantu mwana. Mabuja. Urongera kunkozaho ijo njabo. Uri wambwa. Mwisigaranire byanyu kandi. Komeza. Iki? Wajyana Ndayazi. uruhore n'uruhore. Uri umugabo cyangwa uri Genda wagihorewe. Nta kundi. Ibikoto wajyana ibya sema. Batamureka kumutuka. Mbwira, uraza kundeba Twari nimugoroba, ndaguha na tike. Turacyahagaze, turacyahagaze. Nyine ndaguha tike uze kundeba. Ubwo ushaka amafaranga angahe? Ushaka amafaranga angana iki? Mama seki. Sengisi z'inote. Gusa urayigira ukanyweye n'80,000, sibyo? Uze kundeba. Wiki. Si ufite phone nkanjye? Ibihumbi. Kanyishyire ku ya mukuru wawe. Ntabwo wamago agafaranga rwose warebwa aragubuntu senkani. Ese ufite ikihe kibazo? Ntape. Si mwana, ufite ikihe kibazo? Dore umusirikare batuvuyeho, nabikubwiye. Gisirikare se bitwaye? Nabikubwiye. Muri mu biki? Ko mbona mwafunze imvi? Turi Muri mu biki? Umwana ko ari kurira? Ntabwo ari kurira. Ari guseka. Uri kubona ari kurira se? Ni ukubaseka gase. Mupfana iki? Mupfana iki? Kumbwira ngo mbe umusambanyi. Ngo? Ngo mbe umusambanyi. Subiramo ako kantu. Ako wa mwana hari ikintu ugiye Asubire. kuvuga. Kumbwira ngo mbe umusambanyi. Umusambanyi yari Ku Bikira Mariya nyina wa Yezu, Mariya nyina wa Yezu we, ngo? Se wavuyemo feri kuri kwikara? Subiramo, ngo urashaka kuba? Ngo njya kumugurira isukari, ngo barashaka kuba ngo sugar mummy. Se wahise kucanganya Ku ikigo, Bikira ufite ikihe kibazo? Sugar mummy ngo ni ugutuma. Kuba nkubwiye ngo uze kundeba mu rugo ni ikibazo? Sugar mummy ngo bashaka kumbera sugar mummy akanuma isukari. Niko se wandaya we? Ntunyite Niko indaya. wandaya we? Karare mu mwobo. Ngo? Nta soni. Wenda ntabwo. Urongera kunshira birabiba. Byo Cira gucira. ibikoma. Niko se wa gicucu wa nyina y'imbwa? Ubu rero ngo ababyeyi ngo bazi ngo hari aho bagutumye, kumva uri mu buraya. Ureba ukungano, ufite imyaka ingahe? Eh? Ngiye kuzuza tarari. Ngo karane wa gicucu, turangana, njyewe ndangana nawe. Nakuriye mu ruhunga imbaraga ze. Ngo? Nakuriye mu ruhuga n'imbaraga None ze. ukuva mwagiye kukugira sugar mummy kubera iki kandi warakuriye mu ruhu? None se si ukuntu isukari? Wa gicucu, ntabwo wavutse, ufite imyaka 3 n'igice. 3 n'igice se, umwana w'imyaka 3 aragira? Ni igikuriro. Ni Afite igikuriro? Afite igikuriro, reba. Uri kubona akazi? Bamubyaye ejo bundi, ni impamo y'Imana. Ejo bundi namucaga umuteye umugeri ari kunya ku gasozi, none ngo afite imyaka 30. Wibagiwe bya 50,000. Ngo? Ikibazo cyawe ni uko uzana ubugoryi. Wagiye kunuma isukari. Ugiye kumuha 50,000 byo kukuzanira isukari se? Yewe. Yambwiye ko ari sugar mummy, kandi sugar ni isukari ubu yinuma. Umva rero kubwira Benshi kwegera. bakakumutuma Shishwa isukari. Hano utahe. Aca hese ajya kuza yaguhamagaye? Nta kibazo. Oya, ajya kuza yaguhamagaye. Nyura hano utahe. Winyura. Nyura hano wa kibwana. Wamucyura watuje nkabanza nkamuhera. Winyura. Ngo 50,000 ni iby'iki? 50 se ndabiguha ibihumbi? Urabinyimye, njye mpindurijwe nari ndi kwivugisha nk'umwana mwiza, njye nabikwereka nuyanyima. Njye yarakumbwira ngo njye kumurongora, nkamubwira ntabwo Njyewe? ntabwo nabishobora. Yego. Data, reka nkubwire. Wari ugiye kumurongora? Nari ngiye Yego, kumugira umukozi wo mu rugo. Tugenda karongore nyoko wagicucu. Nari ngiye kumugira umukozi wo mu Wabwanga rugo. te. Hagati Nawe aho adakora mu kanwa ka umva se, shitani, umva ujye se, kumugira uranuka mu kanwa, uranuka mu kanwa. Ngo? Umva se, umeze 50,000 cyangwa njyewe tumeze ukubuza. Nyine wakoze iki? None se wagicucu wamurongoye ku buryo kumwaka 50,000? Njye Cyangwa namwatse kumwemerera 5, namwatse 5, Ariko ambwira reba imyaka 50. ufite nyine, reba imyaka ufite, sibyo? Reba imyaka ufite, ureba n'imyaka yo kugira ngo ujemo abagore bangana na nyoko. Kubitwa n'agahinda. Ubwo rero ni ukuvuga ngo wa muhungu we, ntabwo imyaka ufite ikwemera kwishora agahehe mu busambanyi. Nitahire se, nitahire. Mbo wowe taha ujye ku rugo, ariko ujye umenya ubwenge, ujye uramenya ubwenge. Kubitwa n'inkuba. Ngo genda ujye ku rugo, ndaza kukurega kuri nyoko, ndakurega kuri so na nyoko, hanyuma nawe wandaya. Kararuganye. Reba ukuntu ungana, reba ukuntu ungana, reba ra uzaba yambitse ubusa imbere y'abana kugira ngo bashyuke. Nta soni. Okay, cyakora bikubera isomo n'abandi bose mwigira ngo muri ba sugar mummy. Abagabo bariho, abagabo bariho, yego, nubwo nta cash bafite ariko bariho. Ubu se njye sindi umugabo? Mwese tuvugishe. Mwese ugira ngo njyewe uje kundeba ukambwira ni Tuvugishije muzehe? ukuri, mu bagabo bariho Nashyushye. wowe uri umugabo. Mu bagabo bariho wowe Uburyo uri ntabwo usatura se, nta soni. Gasatu ubwo. Ariko reba uriya mwana. Uje umwana. Ese uko abikora atera arakubeta, arasunika, agira ate? Are cicwa hano tugende kuri risi, cicwa se hariya barakubise, nta soni.